aryamye aho ngaho ndetse na hanze arangije nawe ngiye kubona mbonageze gute akuyemo imyenda yose asigara ari buri buri kumbi massage ngo nagiyemo ngo ni body to body nkuyemo kubwo nawe akuyemo yisigara na buri buri ariko yari umwana upitse wa wundi ubu n'ibere ubundi hari ukuntu uhura n'amabere ukabona ameze nk'amasugisi wa mugana wa yanga agisobanura ariko hari n'ukuntu ubona umwana umukuru tubere tumeze nk'imitemeri arangije yabwo nshyiraho amavuta ari ukuntu bagushyiraho amavuta ya masaje ngira ngo abakoresha mu masaje murabizi arangije aho kwa kundi akwiye kugusirita amaboko ahubwo noneho abageze gute nawe yuriye ku gitanda agagusirita akoresheje umubiri mwabantu mwe nubwo waba uri mu seni Yosefu umuntu akaba yamaze kugushyira muri iyo tuwifi wabikora hiti sha umva yatangiye kwisirenga kisirenga manuka zamuka ndavuga tayite ndacitse ndapfuye none ibi ni ibiki mwabantu ubwo ntangira guhumeka nsigana nk'agaserebanya ntangira kuba agaserebanya ubwo ni ko hari hasi kuko nari ndyamye n'ubitsinda ni ko hari hasi ntangiye kugira gute bitangiye kubyimba amye umwe kwinyagambura cyangwa se ubuhumekero buranga ndavuga ntiyo umunsi wa mana ngo ngenze kino gikombe ewa nawe ubwo nikakomeza kwitsiritsimbya akomeza yigira yisunika yisunika arangije arambwira ati garama noneho mu kugarama afata hose yakumabya akava kumabya akajya ku gitsina akava ku gitsina akazamuka mu gatuza abasa ubwo ntago ari kuvuga ngo ari gukoresha intoki niko ari kwitsirimbyaho nawe nyine igitsina cyiwe kaza kigakora ku cyanjye akazamuka akagera ruguru ndavuga ati yewe ruberetiwe abagati ntangashize ndapfuye ubwo ubona gake afata kuri tiki aravuga ati mani cyakora iyo masaje wa mugana n'uburyo bihenze utagarurijemo wabanakisha ewana ubwo arangije noneho asa nk'ufata amabere yiwe asa nk'uyagira babyita gute nk'uyahuza noneho afata igitsina cyanjye ashyira mu ki ashyira muri ya mabere akajya azamura amanuraza ni nko kurungura neza cyane ntibyatinze rwose nagiye kumva numva ngo mbandasohoye ndavuga ni noneho ndapfuye neza ku izina ry'Imana aravuga ati ndabona umeze neza noneho ati hano noneho masaje uraza kuyumva neza ubwo niko akomeza kugenda agira gute urumva narasohoye mu gusohora igitsina gisa nk'ikigwa ariko mu kugwa iminota ibiri baba bafite tekinike sinzi ukuntu babigenza sinzi aho bakubita ewana arongera agira gute arakizamura noneho kiragenda kirarega ndabwira turabizi n'ibindi wapfa kabisa ndabwira ati ibi bintu ni ukunyica mu mutwe nimba ukomeje kunkorera masaje gutya ugomba kugira gute ugomba kumva avuga atari ko hano urabyemerewe kabisa ahita akura hirya azana kondomu amaze kuzana kondomu nta kindi yasabaga ati jya hano kabisa jya ku buriri ndabanza ndakubita urumva karaga ubwo gasa nk'aho agaturuka kabiri kuko aka mbere yasaga nk'uwanyinishije ndarangiza noneho ubwo nari mfite supinde ya kabiri mbi cyane noneho y'ubumesha ndakubita ahandi yageze aravuga ati wa mugabo we wanyweye iki ndabona ati niho watangiye urugamba hamwe tugire gute turebe uza kugira gute uza gutsindwa ndakubita ku buryo bukomeye wanavuze induru arataka ariko ubwo ngubwo ntago ari wowe ubutaka wenyine n'ibindi byumba mu yandi ba gesite nibyo bakora ni masaje bihimbiye ariko njyewe nabonye bisa nk'aho ariko batse mbanze mbabwira ndasoreze ewana twa ndamutaturamo bikomeye cyane yari cyane ubona ko cyanyoye amata kabisa ndamutatura aho ngaho muri masaje ewana ariko aba mu kaga atari neza yaje kunyara utuntu duke natwo tw'umuhondo twa feke ariko mani cyari kiryoshye cyaje gutambuka bisa n'ubwo kitanyaraga kitavuguraga ariko cya
hari iki cyari ubutanu aho ngaho rero nta kindi cyagomba gukurikiraho ewana nakakubisa nk'aka iminota icumi bandagaramye aho ngaho arambwira ati uvene yawe rero uba wishyuye yamaze kugira gute yamaze kurangira ati ibyo nagombaga byose nabe gukoreye ubwo twarangiza jinje aho ngaho aragenda nanjye ndatinda ndangije ndi wa mujama wanjye nawe ari mu cyumba hirya turataha ariko nyine aho ngaho ati mpano uriyimbaga ibintu ubukoreye urabizi mfite girlfriend twitegura turi hafi no kurushinga ariko wanjyanye hari ahantu haza aravuga ati reka abagabo twese reka nkubwire uwo girlfriend wawe ndabizi neza yuko ntabwo azagutunga wenyine rero tera bintu bikeneye kubena amazi umuntu akwiteguye ndavuga ati ariko rero biriya bintu bimeze nk'uburayi bari abantu n'indaya arambwira ati yatuye biriya ni sisiteme nyine kwaje nyine bisigaye bigezweho ntabwo ari byanze bya kera wajyaga ahantu ukajya gushaka indaya ku mihanda n'iki wapiyuse no muri kabodi tubodi byose biba byiza gute biba bihari ku mutima ndavuga ati ndumiwe koko ewana ubwo naratashye ngeze mu rugo ndatuza ubwo umugore girlfriend yari yanambuza nyine yahamagaye yageze gute yahangayitse ahangaye ati nayo imeze neza nayo ndi mu tuntu twinshi bya hatari ewana arangije ubwo nawe yigo yaje kundeba aho narindi ashaka no kwita kuko yese aza mu rugo nyine mu rugo iwanjye ashaka no kwita avuga ati ndatamereza ibintu ndamureba ndavuga ati we nawe uburiye n'umwana w'umukobwa twatuye kumwe ibi bintu bikora muri za bodi tu bodi byari narinze mwana biba biza ahantu bigukubita ku buryo uzahura uri kwitekereza bikwica mu mutwe bya hatari urumva umuntu watangiye kukubaha amabere ibyo bya girlfriend ntati babazi ubu ni ukuza bakura amaduka riso baguhereza ucumita nta kindi ariko babanza akagutegura akagutegura akakwiyaza akagira gute ubwonko akabanza akabwica buriya rero mwabagore mwe n'abagabo ntabwo kurungura nakw'abagore ntabwo kwita tumanuka tumanuka dusukera aribyo ubundi ariko iyo umuntu yaguteguye neza mu mutwe akabanza akagucurika akakushugaza ewanugira gute uhura umutekereza ntibyatinze rero akiza rero umukobwa ntabwo yatoya ndumva narimo n'umuntu ndumva narimo uyu muntu ariko yari yambariye arituriza twitira sitori ariko nyuma y'icyumweru nongeye kumva numva neza neza ndavuga ati ngomba kujya muri bodi tu bodi kabisa wakundi ariko wa gatanu umuntu akaza bagasuhuje bageze gutya ewana naragurutse ngera mu rugo ndangije nambara utwenda twa siporo ngenda nk'ugiye muri siporo agafurinda n'ubundi yari ahari kuko ku wa gatanu hari igihe zo kurara iwanjye ewana mbageze gute ndagenda isuri hehe muri bodi tu bodi ngezeyo ewana nsanga umwana yanyiteguye n'ubundi bahora biteguye kabisa ewana ikindi twese dukora tukinjira rero kwa kundi ya porosesi n'ubundi amanuka azamuka amanuka azamuka ubwo ari nako noneho atangira kujya nihira n'iki byose mpande nanone nawe ngendera gute ndamusukuyera nanone bya hatari noneho ibi bintu bya bodi tu bodi rero mwa bantu mwe mubijyamo ibi bintu n'uburaya bweruye ariko buri mu yindi sisiteme niyo rero mbabwira rero mwa bantu mwe mwa bagore mwe n'abagabo ibi bintu bya bodi tu bodi sinzi kabisa sinzi rwose mw'abantu mwe sinzi umuntu wabizanye sinzi ngo byagenze bite ariko ibi bintu bya bodi tu bodi yaza kutukoraho kuko bano bagore barenze abagore bacu bano bagore baba bari muri bizinesi barenze abagore bacu ku buryo buteye ubwoba niyo mpamvu rwose ikintu kijyanye no kugira gute no kujya mu bintu bya bodi tu bodi ubu ngubu rwose girlfriend wanjye araza nareba nkavuga ati ese uyu nguyu we azamenya ibintu biri kwerekeza azamenya wagwana bigenze bite rero nk'abantu mwe rero ntabwo mbwiye abantu kujya muri bodi tu bodi cyangwa ntabwo nishyuye business ariko ibintu bya bodi tu bodi ndababwiza ukuri kw'imana yo mu ijuru mu buraya bweruye ahubwo buri ku rundi rwego abantu batazapfa no kwe kuko bano bagore bararenze abagore bacu dufite mu rugo ntakigenda hariya rero abagabo iyo tugezeyo nta kindi dukora ewana tugwa kawu kandi nguko rero ngo byarangiye ndi kugira gute ndimo ndaca girlfriend wanjye nyuma n'ubu ngubu rwose kugira ngo azamaze biragoye biranagoye yuko nshobora gushyira ibyumweru bibiri cyangwa bitatu cyangwa se ukwezi mu kwezi nsigaye ninguza nkajya rimwe ka bodi tu bodi bakagira gute bakankuraho rikagira gute rikaka rero ikibazo gikomeye cyane ikibazo kigize gute gikomeye cyane reka mbabwire rero mwabavandimwe mwe ibi bintu twita ngo ni ubusirimu mbona rimwe na rimwe bizagenda bigira gute bizadukoraho ewana ubundi namye niturije mfite amahoro numva ntari ibi bintu byose ari sawa
busanzwe ni kundira ikintu bita massage uraka massage ni sawa uyu kagezemo baragukora uri kaka nyine ukumva umubiri wagururutse ukumva ingingo zose ziriti sirikuritare cyangwa se zifitambarare ziriti ziritambarare rero yewe reka mbabwire ngiraga mu ka massage nyine gasanzwe iyi massage isanzwe murayizi hari uburyo ki ugenda ukora massage bitewe n'ikintu na massage usaka rero ageze gutya ngira muri massage ngezeyo isanzwe nyine isanzwe ngezeyo bankoraho nyine mbona ntacyo bitwaye mba ntangira gukunda ibintu bya massage nkabwira n'umugore ko nagiye muri massage umukobwa dukundana nkumva umukobwa nta kibazo bifiteho ntavuga ati ibintu ntacyo bitwaye kera kabaye rero kera kabaye kwa kugira inshuti mbi mw'abantu mwe niyo mpamvu mubwira ngo aho kugira ngo ugire inshuti mbi wagera ukibera aho uri wenyine rwose kubera yuko kwibera aho uri wenyine nibyo byibura bishobora niyo uguye mu mata cyangwa ugahura na noma ni shawe urijajinga uravuga ati ni nge wabigeze mu ruhare inshuti mbi rero inshuti mbi irambwira atarakoze wari mu masaje ujyamo bwa hato na hato ntibanifeke kabisa ati ngiye buzaza kujyana kuri masaje nta masaje tira nta masaje irimo ndavuga ati iyo masaje yindi se iruta iyo njyamo imeze gute ambwira ati wowe uzaze nkujyane muri masaje ufite igihe kibazo gahungu ndavuga ati ntari byo dupanga umunsi rero turagenda tugezeyo ahantu tugata ahantu mu mageste tugezeyo rero nsanga hari massage kuko urama imyenda hari ukuntu urahandi nakoreshaga ahandi hari igihe nasiganaga akabogisa cyangwa se bakaba banyorosha agasume ku mabuno kugira ngo nyine bitagira gute ubwambure bwanjye butajya hanze gukuramo rero imyenda umwana w'umukobwa nahasanga ahangira ati se akabogisa ko gasize se bimeze bito ntambwira ati kabogisa kubera iki kuko njye nihagira umujama yasambwira abwira uwo mukobwa ati ndimuza niyo mukiriya mushyashya rero mwiteho making shop uzamugira gute uzamugumana ni sawa iwana ndavuga ati ariko nanjye ndi umukapu buriya ntago waza uncishamo ijisho buriya bageze gute nkuyemo na kabogisa yamye aho ngaho ndetse na hanze arangije nawe ngiye kubona mbona ageze gute akuyemo imyenda yose asigara ari buriburi kumbi massage ngo nagiyemo ngo ni bodi tu bodi ibi bintu bike mwabagabo mwe n'abagore cyangwa se mwebwe mujye mwumva ngo abagabo banyu cyangwa abagore banyu bajya muri bodi tu bodi aha reka dukomeze ewana nkuyemo ubwo nawe akuyemo yisigarana buriburi ariko yari umwana upitse wa wundi ubu n'ibere ubundi hari ukuntu uhura n'amabere ukabona ameze nk'amasogisi wa mugana wa yanga agisobanura ariko hari n'ukuntu ubona umwana w'umukobwa utubere tumeze nk'imitemeri arangije ugakiraho amavuta nshyiraho amavuta hari ukuntu bagushyiraho amavuta ya massage ngira ngo abakoresha amamassage murabizi arangije aho kwa kundi akuye kugusirita amaboko ahubwo noneho abageze gute nawe yuriye ku gitanda agapfusirita akoresheje umubiri mw'abantu mwe nubwo waba uri mudeseni yosefu umuntu akaba yamaze kugushyira muri iyo duwini wabikora hiki sha umva yatangiye kwisiringa kisiringa manuka zamuka manuka zamuka manuka zamuka ndavuga atayite ndacuze ndapfuye none ibi ni ibiki mw'abantu ubwo ntangira guhumeka insigane nk'agaserebanya ntangira kuba agaserebanya ubwo ni ko hari hasi kuko nari ndyamye n'ubwo itsinda ni ko hari hasi ntangiye kugira gute bitangiye kubyimba amwe kwinyagambura cyangwa se ubuhumekero buranga ndavuga ntiyo umunsi wa mana wundenze kino gikombe ewana ubwo ni ko akomeza kwitsiritsimbya akomeza yigira yisunika arangije arambwira ati garama noneho mu kugarama afata hose
kujya kumabya kava kumabya kajya kugitsina kava kugitsina kazabuka mu gatuza abasa ubwo ni ntaga ari kuvuga ngo ari gukoresha intoki niko ari kwitsirimbya aho nawe nyine igitsina kiwe kikaza kigakora ku cyanjye kazamuka kajya rukuba ndavuga tayi yewe ruberetwe abagatira ndashize ndapfuye Ukuboneka kigashi afata kuri tiki aravuga ati mani cyakoreye massage amugana n'uburyo bihenze aha utagarurijemo wabanakisha ewana ugarangije noneho asa nkufata amabere yiwe asa nkuyagira babyita gute nkuyahuza noneho afata igitsina cyanjye ashyira mu ki ashyira muri ya mabere akajya azamura manuraza ni nko kurungura neza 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 Ibyatinze rwose nagiye kumva numva bandasohoye bandasohoye ndavuga nti noneho ndapfuye ndapfuye neza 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 ku zina ry'Imana aravuga ati ndabona umeze neza noneho te hano noneho massage uraza kuyumva neza neza ubwo niko akomeza kugenda agira gute urumva narasohoye mu gusohora igitsina gisa nk'ikigwa ariko mu kugwa iminota ibiri baba bafite tekinike sinzi ukuntu babigenza sinzi aho bakubita ewana arongeye agira gute arakizamura noneho kiragenda kirarega ndabwira turabizi n'ibindi wapfa kabisa ndabwira ati ibi bintu ni ukunyica mu mutwe nimba ukomeje kunkorera massage gutyo ugomba kugira gute ugomba kumva avuga atari ko hano urabyemerewe urabyemerewe kabisa ahita akura hirya azana kondomu amaze kuzana kondomu nta kindi yasabwaga ati sha jya hano kabisa jya ku buriri ndabanza ndakubita urumva karaga ubwo gasa nk'aho agaturuka kuri kuko akambere yasaga nk'uwanyimishije ndarangiza noneho ubwo nari mfite speed ya kabiri mbi cyane noneho yo kuyivumisha ndakubita handi yageze aravuga ati wa mugabo we wanyweye iki ndabaga ati niho watangiye urugamba hamwe tugire gute turebe uza kugira gute uza gutsindwa ndakubita ku buryo bukomeye wanavuze induru arataka ariko ubwo ngubwo ntago ari ubutaka wenyine n'ibindi byumba mu yandi ba geste nibyo bakora ni massage bihimbiye ariko njyewe nabonye bisa nkaho ariko batsimbanze babwira mbasoreze ewana twa ndamutatura bimwe bikomeye cyane yari cyane ubona ko cyanyoye amata kabisa ndamutatura aho ngaho muri massage ewana ariko aba mu kaga atari neza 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 yaje kunyara utuntu tuke natwo tw'umuhondo twa feke ariko mani cyari kiryoshye cyaje gutamu kabisa nubwo kitanyaraga kitavuguraga ariko cyari iki cyari ubutamu aho ngaho rero nta kindi cyagomba gukurikiraho ewana nagakubisa nk'uko iminota icumi bandagaramye aho ngaho arambwira ati uvene yawe rero uba wishyuye yamaze kugira gute yamaze kurangira ati ibyo nagombaga byose nabigukoreye ubwo twarangiza jinjira aho ngaho aragenda nanjye ndatinda ndangije ndi wa mucyumba wanjye nawe ari mu cyumba hirya turataha ariko njye nawe ngati mpano uriyimbaga ibintu ubukoreye urabizi mfite girlfriend twitegura turi hafi no kurushinga ariko wanjyanye hari ahantu haza aravuga ati reka abagabo twese reka nkubwire wa girlfriend wawe ndabizi neza yuko ntago azagutunga wenyine rero biriya bintu bikeneye kumena amazi umuntu akwiteguye ndavuga ati ariko rero biriya bintu bimeze nk'uburayi bari abantu n'indaya arambwira ati yatiyo biriya ni sisiteme nyine kwaje nyine bisigaye bigezweho ntabwo ari byanze byakera wajyaga ahantu ukajya gushaka indaya ku mihanda n'iki wapizana muri kapoti tupoti byose biba bigize gute biba bihari ku mutima ndavuga ati ndumiwe koko ewana ubwo naratashye ngeze mu rugo ndatuza ubwo umugore girlfriend yari yanambuze nyine yahamagaye yageze gute yahangayitse arambwira ati nayo imeze neza narindi mu tuntu twinshi byahatari ewana arangije ubwo nawe yigo yaje kundeba aho narindi ashaka no kwita kuko yese aza mu rugo nyine mu rugo iwanjye ashaka no kwita avuga ati data mpereza ibintu ndamureba ndavuga ati we nawe uhuriye n'umwana w'umukobwa twari kumwe ibi bintu bikora mwiza bodi tu bodi birari narinze umwana biba biza ahantu bigukubita ku buryo uzahura kwitekereza bikwica mu mutwe byahatari ubwumva umuntu watangiye kukubaha amabere ibyo bya girlfriend ntati babazi ubu ni ukuza bakuramo udukariso baguhereza ucumita nta kindi ariko babanza akagutegura akakwiyaza akagira gutuma
ubwonko akabanza akabwica. Buriya rero mwa bagore n'abagabo ntago kurungura n'akabagore ntago kwita tumanuka tumanuka dusukera aribyo ubundi ariko iyo umuntu yaguteguye neza mu mutwe akabanza akagucurika akakushugaza ewana ugira gute uhura umutekereze ntibyatinze rero akiza rero umukobwa ntabwo yatoya ndumva ari muri mudu ndumva ari muri mudu yari yambariye aritumiza twitterera story ariko nyuma y'icyumweru nagiye kumva numva neza neza ndavuga ati ngomba kujya muri bodi tu bodi kabisa wakundi ariko wa gatanu umuntu akaza bagasuhuje mbageze gutya ewana naragurutse ngera mu rugo ndangije nambara utwenda twa siporo ngenda nk'ugiye muri siporo agafinda n'ubundi yari ahari kuko ku wa gatanu arigeza kurari wanjye ewana mbageze gutenda ngenda nsubiriye hehe muri poti tu poti nihagira kimbona ati ewana ati nane ngukumbuye ndavuga ati nange nange babyira utujuga nyine bapushugaza byata uruveni rwishyura mbere warungura utarungura ibyo birakorera ewana ariko noneho